Ndagushahura, dore muri iyi minsi sinzi ibintu uri kwikora. Eh? Ujya gutereta ari ndakubwira ngo ujye gutereta. Igira se nk'iriya urayasa. Jagera. Yego. Hari ubwo ushobora kumureba ubunini ukayibona ari boga, ukamushimira ibyo, naho Chérie. kumbi ni ingegera mbi. Uzi ko niyagoshesha neza se? Umva ibintu ari gukunda, ngenda kubaza imico ye, Mu ntabwo maso mubaza ni imiterere. keza. Buriya uzakunda umuntu gafite ukunze inyinya. imico ye. Dina, umva nkubwire, niba ushaka ko nzakwicisha inkoni wa muhungu we, nushaka utuze nkwiki, nkwiki, nkwiki nguhombe, Imana ishobora byose. Iki wowe kandi? Nkwiki nguhombe. Mukozeho. Eh? Nkwiki, nkwiki, nkwiki. Mbese Nkwiki, nkwiki. Ubu se mu bakobwa Ninde wabyaye ukundana buretse na mubwire. Reba, wabyaye abakobwa babiri watubonye, ariko warangiza ukavuga ngo birya uwizi ayi gasheri we, mana we, papa utumye umutwe undya. Uramurangora cyangwa urapfa wicwe n'inkoni. Mbwire nde? Nurangiza ufate n'utwawe ugende. Mbwire nde bwa mbere? Nagukubita singuhe nayo kwivuza. Nde bwa mbere ndabwira? Genda uhere kuri bya bikorwa bya hariya kwa Sekabanza, urukumva ubibwire yuko urarongora. Umva rero, ka gakobwa uko ku ishuri kakundaga kwirata ngo ni keza n'abarimu batereta. Akira. Uzi umugabo Nawe wabonye kasanze? Ibyakabayeho. Uzi umugabo? Muhirimbiri chérie, nagize ngo ninjye gusubize. Uriya niyo yaba yanteruye na bwacyo ndataha. Bwacu batashye, yaba yakurongoye ugataha. Niyo ya iki? Nibyo rero kwigira, ubwo se yaguteye inda wayizana kwa papa, noneho uzi n'ukuntu papa ameze. None ikintu nanga kuri uriya mugabo, urabizi uriya muhungu, ariko numva bavuga hano. Umva se, nane bagiye kukubwira kera mwihere dukore uzawe we. Hahiye. Ina. Hahiye. Uruzuba ni ukwirirwa rwisha umuntu byamaganura yarashize. Bimeze bite mwana? Iby'amaganura nibyo ndi kwibariza. Gabanyije by'amaganura ahubwo. None se ko ndi kubona waramukiye ku muryango umeze gutyo mwana, nta kintu uri kwibwira? Subire kwiryamira se. Mvira ngasubire kuryama, twagira ngo uri gukura ubwenge bwawe buri kugabanuka kugira ngo bwiyongere. Dina, mwana we, ndi kumva nashize, ndi kubitekerezo nabyibuka nkumva neza imisonga iteye mu mutwe, nkumva ndarwaye, ndarembye, naje kwa muganga. Give direct igiye kuza. Give sigaye zikuba ziranshishikaje. Dina, reka nkubwire rero ikintu kiriho. Hari umusore turi gukundana muri iyi minsi. Wow. Iki? Ubu uri mu rukundo? Chérie, ejo bundi twarahuye arambwira ngo ashe wiributse, numva ndashize, numva neza neza ubuzima bwanjye burarangiye. Noneho twahuriye no ku mugezi. Uzi ko uri gukura uri kubidebe we. Mfite aho mbikomora. Umva, gira vuba ugabanye ubunebwe n'ubugoryi, ugiye gufata isuka ugiye guhinga. Karakara. Umva, ndakubwiye kariya kabara kasigaye ira hepfo ugomba guhinga ukarangiza kakarara kavuyeho. Se washaka abakozi ugashyiramo bakajya kubihinga, ni ngombwa ngo abe ari njye uhinga? Hano umaze iki? Kagiye kuvoma. Abantu bari kunkomata. Ati zana nkuvuge. Ma ahita ambwira ngo ni mavomere, mana, nazamutse nk'umuyaga, nta nubwo namenye ukuntu ngeze mu rugo. Noneho twongera guhura ahita ambwira ngo ashe waramutse, ehehehe, numva ndasaze. Dina, ntakubesha, ndi kumva umutima wanjye uri gusaba yangwa, ndi kumva nkeneye akayaga, ndi kumva namukunze byandenze chérie. Iyo birumvikana niwo mukunda byo, ntabwo wabura gusa. Ariko uzi ukuntu ari mwiza? Niyo mpamvu uri kuyanterekera. Uzi ukuntu azi gutanga keya? Yesu, ari nkawe noneho muri gukundana nyine, yego ntabwo yari yambwira ngo ndagukunda, ariko chérie, nkurikije na bibi nari kunkorera nawe yarasabye. Atari njye. Ninakubyaye ngo uncungure unyekere, nzarinda gusazira mu murima narakubyaye. Rero nawe ujya uramenya ngo umuntu arananiwe kuko urwo uri kunkorera. Aba wowe usigaye ugira, dore nk'ubu nibagiye kukubwira wa mwana ugiye kumbera ikigeragezo, ahubwo nuko nibagiye kukubwira, reka ngo umva ndagushahura, dore muri iyi minsi sinzi ibintu uri kwikora. Eh? Ujya gutereta ari ndakubwira ngo ujye gutereta. Seriously, mbe navugishije nde? Umva, ni njyewe ugomba kuzaguteretera umukobwa nkakubwira ngo uyu mukobwa murongore. Igira se nk'iriya urayasa. Jagera. Hari ubwo ushobora kumureba ubunini ukayibona ari bogara ukamushimira ibyo, naho Sheri. kumbi ni ingegera mbi. Uzi ukuntu yagosheshe neza? Umva ibintu ari gukunda, ngenda kubaza imico ye, Mu ntabwo maso mubaza ni imiterere. keza. Buriya uzakunda umuntu gafite ukunze inyinya. imico ye. Dina, nkurikije Uzakunda ukuntu imico ntukunda yitonda imiterere. Baretse nkubwire ukuntu yitonda. Nkurikije ukuntu yitonda, ntabwo ari mubi pe, ni umwana mwiza cyane. Ahubwo nshaka kuzamuha impano. Kumuha impano? Se ubu nzamugurire iki? Ubwo urashaka kumugura nk'iki? Wenda sha nuko nari mfite bibiri, ariko nanjye kumva namugurira agasaha. Icyo ni igiye kukubwira. Ntabwo ugomba kuzagira ishyano ry'umugore uzana ntabigizemo uburenganzira ngo mbikubwira mbikwemerere. Utambwiye ibishegu n'ibyo bigambo muvugaga, nta wavuga amagambo mazima ngo nyumve. Ni uko nawe uba wanshyuhije mu mutwe, nta soni, ubu uri kukubwira amagambo apfuye. Nizi ibyo uri kumbwira ni ibiki? Ngenda bizi. Ese ma? Wambonanye nande? Aje ubundi. Cyane navugaho uwo Niko. navugisha wese, ni ngombwa ngo umenye ngo nyanaka Niko. navuganye na naka. Ejo bundi ko nagiye kubona nkabona uriya mukobwa wo kwa Sekabanza ku mugezi, ufashe ikidomoro uramuvomeye, agiye uri kumuvomera nkande, uri musaza we, uri ikice. Mvomera bose. Mbese agasaha ka bibiri kaba kameze gute? Isaha bibiriya ko basore se baho? None ubwo Abasore oya, yashakishe. Nzamugurira utubogisa cyangwa umukandara. Bogisa ashobora kuvuga ngo ngiye kuzimuregeramo, cyangwa nzamugurira umukandara. Umukandara si ubu nzamugurira iki cya bibiri cyangwa umuriza hanze? Uzamugurira ikofi. Ikofi se nta kintu kirimo? Ubu waha umuntu ikofi nta kintu kirimo? Mbese ubu Nshaka bibiri kumuha akado kugira ngo abone ko namukunda. Nta kuntu se washaka andi mafaranga ukamugurira ikintu gifatika? Isaha ubundi niyo agiye kwiyambara ahita yibuka ko nyine Ubu namugurira n'igakira, nzamugurira agasaha ariko. Nyine rero urumva ugomba gushaka amafaranga aho akwiye. Bibiri wahashakaho na bitatu, cyangwa nzakugurize mani, mbwira nkugurize ugende umugura agasaha ka bitanu uzaba yambaye. Ahubwo nshaka kuzaja kuguza mu itsinda. Umugani we, mu itsinda ntiharimo amafaranga. Mu itsinda n'ubundi ndakotezaga, kandi urabizi nta nari naguza, kandi tuzagabana muri kuriya kwezi. Cyakemutse. Nzajya kuguza akantu keza, ngende mujyanire shadina, ningira amahirwe akamubi mana mana nzarara na Gusa bo mbona badafite intege zo kujyamo hasi, njyamo nka Ejo bundi ngiye kwa Nyirarukundo, hanyuma baba bamwoherereje ku mugezi, si bazi neza ko orahagusanga ngo muvomere. Ariko weho wabura umutima, wabona umuntu ari gucuranukamo. Ah, tuza. Ejo bundi ngiye kwa Nyirarukundo, nabonye uramusuhuza, uramusekera, uriya mukobwa nimba ari ibintu muri gupanga, nimba uri gutekereza no kumutereta rero. Reka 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 reka. Nimba uri gutekereza no kumutereta, Kamubwire ngiye kumbayeho. ubyumve neza. Nanjye mama, kamubwire, banza kino kintu nawe ucyumve. Ntabwo ndi umuntu wo kuba ndi gushiburana n'abantu. Njye niyo umuntu yanshibura ndamwihorera, si Umva se nyine, reka gushuhaguza. Ko wambwiye ngo mwahuriye ku mugezi, abasore b'inaha bose ko mbazi ni Ningira amahirwe nkabona aramobeye, nkabona aramobeye. Noneho umukunzi atagukunze? Sha, nawe arankunda. Uzi se impamvu nkunda? Rero umuntu mara ufata ikido bashaka kuvomera, umwe yaba atagukunda akakubaza ngo waramutse ute? Nawe ugatekereza, wabwira umugabo ngo yaramutse ute? Gabanya gusara. Ukamuterekera amaso uri kumureba neza. Gabanya ibisazi. Ndi kuvuga urukundo rwawe ntazi iyo rwerekeje. Ndumva ariwo wasarishijwe n'urukundo, undi we nta n'urukundo arimo kuko Sha, ubwira ndabizi. waramutse. Nawe ubu ahantu ari kubwira abantu ko hari umukobwa mwiza yakunze wahanira kwa Muneza. Yakubwiye ko agukunda se? Yenda kubimbwira nese, nkurikije ukuntu ari kundeba, nkurikije ukuntu ari kubigenza, noneho turi guhura akansuhuza, akankora mu ntoki, akumva atandekura, ngaho ibaze nawe. Nibwirire, mbwira uwo ari we wagusajije gusa. Akayaga. Ninde wagusajije? Ntumbwire. Sha, nawe kandi bamuzi. Imbuza umuntu wese duhuye ndamusuhuza nkamusekera, ubuzima bugakomeza. N'undi twahura nawe nkamusuhuza, ubuzima bugakomeza. Ubu nta kintu cyari kubyihishe inyuma? Reka reka reka. Uri sérieux? Iyi ni nta hari wowe hari ikintu wabonye kibije inyuma y'ikindi? Ni ukuri pe. Ubwo ahubwo uranyobeye. Oya. Noneho uri Gusa kugira ngo umva nkubwire pe, umva nkubwire, nambikwizeza. Icyo mumbwira nyuma ngenda mwitwaraho neza, wasanga wenda ngera mu nzira nkanamutuka kandi ari chéri wawe. Bikavuna. Kavuna k'agasore keza sha kava hariya twese dukunda. Kavuna sha si mwiza bena, uvugishije ukuri sha ni umusore mwiza pe, nawe si bikurenze ngaho nawe tekereza. Nawe tekereza kari agasore guhura ngo waramutse utayashe, ngaho nawe ibaza urwego umagazeho. Kuraje. Ukuntu bitagushimishije. Ya, ubwo birandenze. Nakwishimira kuvuga ati uyu nguyu ni umugore wacu. Ndabizi uriya musore ni mwiza, afite imico myiza. Uranyinya noneho we numva nshize neza neza, mpita numva ndwaye. Ntuzigere usohoza uvuge ngo ugiye kurera n'umukobwa, ntabwo uhaye uburenganzira. Ninjye nzakubwira nturiya mukobwa Ariko ye ibyo agomba kuba umukazana ibyo wawe. Byehorera ibyo bintu byihorere, nzashaka uwo nzabona nishimiye niwe nzashaka. Uri Niwe seriye? nzavugisha, niwe Uri seriye? Ngaho genda, jewe wari ugiye nta n'ikindi narenzaho, genda. Ahubwo mu magambo ngo ushaka kudushyiraho igitugu nk'icy'iwanyu babashyiragaho. Cyane ukuri pe, niba ari uriya aho ndagushyigikiye n'amahirwe sindamubwira nabi mu buzima bwanjye, urumva? Sha nimuhakade wenda hari igihe nzabona mporeye, sha naramuka mporeye mbere. Wabyoreye se? Nzarora. Nakubaza ngo ushobaguzwa, nakubajije yakubwiye ko agukunda? Yakubwiye ko agukunda cyangwa niwe umukunda? Ntabwo we. Oya, nawe arankunda nkurikije ibintu ankorera. Yagukoreye iki? Kumvomera, reba gufata injerekani yandi akamvomera, uzi n'ukuntu ari mwiza, ukuntu atinyitse abantu bakavuga ati noneho nurangiza urebe kundamutsa bya hato na hato, ashera umeze ute, yerere yerere, ego mani, so uri nkanje waba utamukunda, uwo nawe atekereza akagukunda. Oya, uwo nubwo mukundana pe, muri mu rukundo rwo rwashyushye, umugani wakagombye kugira utya. Nase ubwo ugiye gufata amafaranga mu itsinda mugura agasaha? Mbe nako ndi kubona bitagufasheho kandi nishimye. Oya, nuko numva urwo rukundo rwanyu ari wowe rufitemo imbaraga, kandi umusore we akagombye kugira imbaraga mu rukundo pe. Mana we, Dina wawe. Isi yarahindutse, byarahindutse. Kuri ubu dufite ubwisanzure, umwana yihitiramo ibintu ashaka bitewe n'uko abishaka. Ayinya, mbere ababyeyi bacu baratubwiraga bati uriya muhungu uramusanga isiko, ntabwo twigeze duteretana, ababyeyi banjye bamumpitiyemo, rero nawe utuze. None ibyo ko ari ibyanyu bya kera, uri kubizana ubu ngo bimare? Ah, ziba aho ngaho, nta soni. Aha wa mukobwa we uragiye, ko byagenda kose kavuna mbagaha. Ubwo rero ubonye ibyo mbwira ngo ukunda akavuna. Ubonye ibyo ukunda, uko byagenda kose tuzamuhanganira mpaka gasi tutazi nuko njye mukunda. Ugiye kujya uza umbwire gahunda zose zose, nkupangire mpaka mutsindiye. Umva konsi ibere rimwe, ariko ahaho rwose ntabwo ibyo nabyumva, ntabwo nabyumva ukuntu wajya gukunda umuntu wakunze kuva kera, wabuze abandi se ukunda? Pa wari watubwiye ngo uri kudushaka. Nandi kubashaka igitaraganya namwe kugira umuntu bafatishe mwese hamwe babigoranye, umwe yagiye aho, undi yanyuze aho, undi yanyuze iriya. None se pasi turi abakobwa tuba twagiye kurambagizwa, baba bagiye kudutereta. Baba baterese. Ingota. Amatwi mu nyumva. Bwari wowe ugiye kutubwira ngo tukuguze amafaranga, pa ni amafaranga njye pe cyakoze ati nawe arayafite. Ubonye indi banki? Ndayafite, noneho uyu munsi ntabwo ndabwa mu mugozi. Uzajya uhora umunshetaho. Uranyiguriza. Ibyo tubyihorere, tubyihorere, ubwo mu nyumve ukuntu byifashe, nshaka kugira ngo mbabaze ikibazo kari mu nsubize mwebwe. Kavuna, umva we muhu, sohoka hano. Ehe, amakuru? Nanyuze ni Korodina, Korodina arambwira ngo araza kundeba, arambwira ngo araza kundeba none namutegereje, arambwira ngo araza kundeba ngo aze kwishyura umugore, ndamubwira ngo nta kibazo. Aravuga ngo. Niba barazana amateke, barazana ibirayi, barazana hari nasi, barazana nyine nawe bya byo muri ano masaha niyo muri aho muha. Ubwo rero niyo mpamvu Kumvikana muri mwe uko muri babiri, ninde ukundana na Biki wiziritse? Ego rundi. Yewe, mbabarira Dina. Ntabwo nari ndi muri mudu yo guseka, ariko tumetse. Kumvuga ibintu mugaseka. Urabisekeje pa. Biryo wiziritse. Uriya musaza ungana kuriya. Niyo ataba umusaza, niryo zina ry'iryo nyine ryatuma mwanga. Wazaje biryo wiziritse ni ukubanza. Ndabaza ikibazo munsubize. Ntabwo nari ndi muri mudu yo guseka, kuko uraseka uzubona yo kubera umukwe. Cyakoze uradusekera. Cyane. Urubona yo kubera umukwe. Nari nkigeze. Umva nkubwire, niba ushaka ko nzakwicisha inkoni wa muhungu, nushaka utuze nkwice, nkwice, nkwice nguhombe, Imana ishobora byose. Iki wowe kandi? Nkwice nguhombe. Mukozeho. Nkwice, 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 nkwice. Ibyo nakubwiriye ngo uzikuremo abandi bakobwa, araza no gukora iki? Araza gukora iki hano? Nsubiza, araza gukora iki hano? Araza gukora iki? Ni wowe yaraje gusura. Nakubwiye ko nkeneye ubushyitsi bw'umukobwa buza kwisupazwa hano ahangaha. Umva nkubwire, ahubwo nderuye empuwe entere, ikintu ugiye kubwira urakirengaho. Ubu se mu bakobwa Ninde wabyaye ukundana buretse na mubwire. Bizigire? Reba, wabyaye abakobwa babiri watubonye, ariko warangiza ukavuga ngo biryo wizi ayi gasheri we, mana we, papa, utumye umutwe undya, utumye umutwe undya pe. Ntabwo Bijya? yaba umugabo mwiza. Mbese wabona wamushingira ndera? Mbona ari nde wamushingira muri aba bakobwa bawe? Ahubwo mwebwe Ni mugomba Dina, njye kuhitora. mfite chéri. Ndakwiyamye mukobwa. Njye mfite chéri, ni Ndakwiyamye. wowe kandi urabizi. Ufite nde? Ba Dina arabizi ko mfite chéri. Ufata utwawe ugende. Buri kantu kose naguhaye, iriya nka urayinsubiza, akarima kose naguhaye uransubiza ibyanjye, ubundi cyo wajya kurara mu kiraro, wajya kuba mu kinani, wajya kuba mu mwobo nk'ifuku, ibyo ntibindeba, urumva? Claudine wo kwa Nyirandayazi yavamo umugore mwiza, urumva? Yavamo umugore muzima, yavamo umugore wubaha umugabo, ni umuntu uzi guhinga. Ufite nde? Ubwo rero Dina we ntasharagira. Ndababaza ikibazo cya nyuma na nyuma: ninde ukundana na Biryo wiziritse muri mwe? Dina ahubwo nakundana nawe, ubwo ni Dina. Bafite chéri, ariko chéri wawe umenya ari biryo wiziritse aho ari da, none ko Biryo? ndi kumva bari mu Chéri wanje uramuzi, reka ndeke kumuvugira hano, ariko wowe ugomba gukundana na biryo wiziritse. Ushaka kunsubiza? Okay, ukuntu ngiye kubyanzura rero. Ndakwiyamye Kurumva- papa, uramenye ntushira mu bujya kwanzura kwa biryo wiziritse. Azi guhinga, azi gufata isuka agahinga, eh? Akita ku myaka mpaka ikuze, uranyumva neza? Saa izi ngizi do turi 9:16, kumva, kuri iyi tariki muri uku kwezi, ndakubwiye ngo uyu munsi njye Claudine twavugana, urumva? Ikindi kandi Claudine amaze gukura, urumva? Ni umuntu ukeneye kubaka urugo. Mwe ndanzira ndi? None banze. Nawe ni mukuru n'abandi bakobwa bafite hano. Biryo wiziritse se Muri mwe mupfana iki hagati ku aho. buryo wumva ko tugomba gushaka biryo wiziritse? Muri mwe uko muri babiri hagomba kuvamo umwe Njye ntarimo. akabana na Biryo Papa, njye wiziritse. ntarimo, twumvikane. Bitari ibyo Ariko uranzira. pa Njye ntabwo ndi mu bantu bajya kwa biryo wiziritse. Umuntu uzabana na biryo wiziritse ni uyu. Eh, ndakwiyamye nawe. Kuko Ndakwiyamye. ndifite chéri. Mwe kunshingira biryo Barebe. wiziritse, nanjye ninjye uzi ibanga ryanjye aho ryicaye. Uno si Mwe umusore kunjyana kwa mubi? biryo. Ni umusore mubi se? Amwaye he? Erewe. Amwaye? Erewe. Umusore mwiza nk'abandi. Ihe. Biryo wiziritse ko atari umusore mubi, wamwemera? Ntabwo yabyanga, nta nubwo yasindiganya, kuko nawe amaze gukura iwabo, urukumva? Asa n'uwagumiwe, abonye umugabo nako kanya agahitamo, urukumva? Mucura umukuru iwabo, umugira umugore. Bitabaye ibyo nibirengeje na n'ubundi kuri iyi saha, uzafata utwawe ugende, uranyumva neza? Genda kubwira. Biryo wiziri niryo zina ryo ryonyine, niyo yaba ari mwiza pe. Papa aradusekeje. Ntabwo nanari Papa uransekeje pe. Yewe. Ndakubeshya. Erewe. Nta muri kunyumva. Biryo Oya, wiziri. Dina. Niba mwe muri mwe haravamo umwe. Abana Ariko pano ubona ukomeza kubona umuntu ari guseka ngo ugire ngo duce hehe, ariko mba wazajya witwana ari wacu ku buryo waza ukaduturaho bigiwize. Muranegeka. Mbabarira cyane, ntabwo ushaka kuvuga nabi. Hano niba nta muntu umushaka, nta muntu umushaka, ntabwo dushaka bigiwize. Adusobanurire umuntu watumye yishyira mu bigiwize. Ngo mana nyagasani, ariko reba mu nzira turi kugenda agiye madamu bigiwize. Subiza wacana. Nkubwiye ngo iki? Nkubwiye ngo iki? Umbwiye ngo iki? Umbwiye ngo ningira ugusubirishamo. Ni njyewe? Nabyumviye. Usubira ibyo nkubwiye. Umbwiye ngo iki nyine? Ndakubwiye ngo Korodina uko nyirandayazi ejo 9:17 azaba yabaye umugore wawe, uri kubitegura ugiye kumurongora, urukumva agiye kuba umugore wawe. Bitabaye uzava hano ugenda uzajya kwangara. Uri kunyumva neza? Mwaye, si umusore nk'abandi. Mbabarira cyane umusore. Si umusore nk'abandi. Umusore? Umusore nyine. Mubwire papa. Mwaye. Ariko ujya nsanga ibyo wiziritse. Nabana n'umusaza nkawe. Murakundana biziritse mubane cyane, ntabwo muri bukwe. Bebe wiziritse. Hagati umwe muri wenda. Ariko pareka nze nkubaze nawe ushyira mu gaciro. Igihe uza kubura umukobwa ese wamwemera oya. Kwanza wenda ijijisha wubahe papa, mwemere ibyo wiziritse. Papa nushaka uzance mu muryango biruwigi. Nje nifitiye sheri nkunda cyane, nta nubwo nanamureka barangi. Ibyo wiziritse. Nasharagiye. Hari ibara ritabera imbwa. Murabana biziritse. Uko utazi imbwa y'ubururu niko utagomba kubona ngewe Dina n'abanyana biryo wiziritse. Byanga bikunde nudakundana na ngo mubana umvira hanga ugende. Ariko pa naho ndamugarukiye murumuna wanjye ava agende ubwo turi muri 2020 umukobwa akagomba kwihitiramo umusore bazabana. Kuki uri kutubwira ngo niba waranariye n'amafaranga nawe uzazana uwo nguwo murebe ninsanga namushima. Ndakubwiye ngo njye niba mfashe umwanzuro iyo mvuze mba mvuze. Claudine urawa Godiriva w'umurozi, Godiriva wirirwa uroga uko bukeye uko bwishura, Godiriva w'umurozi uragira ngo azaje kundoga, aje kundoga mpindure n'ikigoryi. Korodina ntabwo ugomba wo kwa Godiriva, ntabwo ugomba kumuzana, urazana wo kwa nyirandayazi. Uri kubyumva neza? Nabyumvise. Urazana wo kwa nyirandayazi. Ntabwo muntegeka. Papa reka nkubwire. Dina wihava. Papa reka nkubwire papa. Sibyo? Niba yaraguhaye n'ibyo aguha. Twebwe ntabwo twari duhari nta nubwo niyo mpamvu utakituguza. Wabonye ibyo wiziritse yaguha amafaranga, ntabwo twebwe duhari. Kumbera umukwe. Nataba we. Ariko mureka aracabyara. Mureka uzagenda utera inda umubyare, ubyara umukobwa uzashingira ibyo wiziritse. Kandi mwebwe. Cyangwa sha wabyaye hanze ushaka kugira ngo umushingira ko wabyaye akuzazitura, njye ntabwo ndi mu bakobwa bawe gusanga bityo. Ngomba kubana na umwe muri mwe. Ngomba kwitira. Nkwerurire papa. Ndakweruriye. Byaba wowe, byaba nawe. Njye mfite chef. Umwe muri mwe ngomba kubana na bityo wiziritse. Bitari ibyo. Ibyo babwiriye. Ndumva ntabwo Korodina kwa Godiriva ntawe nkeneye. Uri kumva? Uriya yabaye n'indaya. Indaya yambaye yabaye indaya ruhago. Uri kumva? Yabaye indaya. Ariko uzi ubundi agomba kurara hano. Njyewe ngiye kumuhamagara afata imyenda ze. Agusanga agomba kurara ageze hano. Ahubwo genda urebe inshuti zawe, uri kumva? N'ababakobwa bahara kwa Sekabanza, washaka kwakira amazi, ukahura mu nzira ukabasuhuza, ukabasekera nkaho ari bashiki bawe, nkaho hari icyo Sundi yagiye kusoba ubutarangiza. Abona atahaciye inkwanku. Ashe! Asheri we! Ashe! Sirakuru kumamagara ni amahoro. Yego. Muzima. Akirasubiza aho ukuye, rero urasoba ntaguhereza agakoma ngo. Ariko Dina niba ari uko nsigaye mfite sheri kunyitayeho cyane. None umfara no kugira ngo nzakubere Fiedoneri. Nzakubere Fiedoneri. Genda babwire basaze kunywa agasururu. Babwire ko urarongora. Uranyumva neza? Uzaba. Ubwo buri muri kuno kwezi. Azaza. Urarara umurongoye. 9 zimaze kuba 9:21. Urarara umurongoye. Aka. Sha ibonwa rero. Nanjye hari umuntu twe dufite gahunda ngiye kubasha ndabaza. Ugenda? Ndagiye. Ariko nyine nararyoshye wesha wakoze. Ariko unyongereyemo agasikari. Mbara kubera nyine. Mbaye irakoze. Ndi nawanjye biku. Ibyo se byaba ari ibiki? Njye rero n'uzi uramenya ko nanjye ndi umuntu w'umugabo uzi kwihagarara, uzi no kwifatira imyaka. Uramurangora cyangwa urapfa wicwe n'inkoni. Mbwire nde? Nurangiza ufate n'utwawe ugende. Mbwire nde bwa mbere? Nagukubita singuhe nayo kwivuza. Nde bwa mbere ndabwira? Genda uhere kuri bya bikorwa byahariya kwa Sekabanza. Urukumva? Ubibwire yuko urarongora. N'abandi bose ubabwire. Uri kumva? Bazaze ejo usangahe? Bazaze ejo mu gitondo kuko urararurongoye. Uri kumva? Ugiye muzi gukora ikicishwa aha ngaha uje kubabwira. Nanjye ukamuhamagara afate imyenda ze. Nta soni. Uze kumubwira naze ngo kuhagera. Umbwirire papa wawe na wa mukobwa wundi w'iwanyu, ubabwire na wa wundi wundi muturanye. Si wamutumikira umuntu agutumye, si wamutumikira. Ni kugira amasoni. Ubwo rero ubwo nawe uzahagera ejo mu rugo. Ejo mu rugo mama yambwiye ngo ndarara nshatse ngo baranzanire umugeni. Nabirangije rwose, sinzi aho babirangirije kandi urumva ntabwo nasuzugura umubyeyi. Yarabimbwiye mbanza kwinyuza hirya no hino mbona yarakaye. Mbaye iki koko ubwo ndi kubabara cyane. Mbaye iki we? Uzi mbaye iki we? Ngo bafitanye igihango n'uwabo w'uwo mukobwa, ngo kandi kuri n'umukobwa mwiza nanjye ntabwo muzi, ariko navuze ngo ubwo nyine ni uko ubwo rero yahise ambwira, yaramaze iminsi abimbwira nkabinyura ku Uwo ruhande. mugore ni uwawe ni uwande? Wanjye njyewe byanarangiye, kandi ubwo yaje ndi kugira ngo ejo muzahagere. Kandi ndikubwira byarangiye, ndi kugenda nzenguruka mu bantu ngo mbabwire ejo bazabe bahari bazahagere. Ubwo rero urumva Mbabarira ubutarakemwa nakwica nkujijije ubusa. Ayiwe mama, ayiwe navuye meze nabi, gusa mbaye iki? Ayiwe mwana we. Mama ayiwe napfuye we, napfuye we. Ntabwo.